reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye gusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureme usa video kandi kuri buti tukurukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe reka tuje mu ntara y'Amajyaruguru Rwanda mu karere ka Rulindo ari kuvugwa inkuru y'abajura akaba ari abajura bafashwe bavuye kwiba umuturage ndetse bamaze gukomeretsa n'undi muturage bahuriye nawe mu nzira nyuma yo kumwambura ibyo yari afite ibi bisambo rero bikaba byamaze gutabwa muri yombi aho bizatangaje amayera akomeye byakoreshaga byiba abaturage akaba ari byo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire amwe mu mayeri ari gukoreshwa n'abajura muri iyi minsi ndetse n'icyo inzego z'umutekano zatangaje nyuma yitabwa muri yombi ry'aba bagabo akaba ari abagabo babiri batawe muri yombi hari kuwa gatanu ku itariki ya 8 mata 2022 polisi ikorera mu karere ka Rulindo yafashe abajura batatu batoboye inzu y'umuturage utaramenyekana amazina biba ibikoresho bitandukanye birimo decoder kanari plus iminzani ibiri indangururamajwi n'amafaranga y'u Rwanda agera ku 12,760 aho barangije gukora ibingibi banakomeretsa umuturage ubujura bukabwarabereye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Rutare akagari ka Nkoto mu mudugudu wa Nyagatoma ariko bafatirwa mu karere ka Rulindo SP Alexinda Isenga ushinzwe guhuza ibikorwa bya polisi n'abaturage mu ntara y'Amajyaruguru Rwanda yavuze ko abajura bafatiwe mu karere ka Rulindo umurenge wa Ntarabana akagari kakaje vuba mu mudugudu wa Nyakambu SP Ndayisenga akaba yarongereho ko aba bajura bafatiwe biturutse ku makuru yatanzwe n'umuturage yagize ati ahagana saa 9 z'ijoro umuturage yahamagaye polisi avuga ko hari abajura bonye bafite ibikapu kandi ko bahise batega imodoka abapolisi bakaba barahise bashyira bariyeri mu muhanda hitwa Nyakambu bahagarika iyi modoka bakuramo abagenzi barimo niko guhita bafata bari abagabo batatu yongereho ko basatse ibikapu bibiri bari bafite basangamo ibikoresho bitandukanye bibye ndetse n'ibyo bifashishaga biba birimo umuhoro itindo turnevis ipensi n'imyenda bakoreshaga biba bakimara gufatwa bakaba baremeye ko batoboye inzu y'umuturage bakamwiba ibikoresho bitandukanye bari mu nzira bagenza bakaba barahuye n'umuturage wari uvuye mu kazi k'ubushoferi baramwambura bamwambura ibyo yari afite ndetse bamukomeretsa mu mutwe bakoresheje umupanga bemera ko basanzwe biba ahantu hatandukanye mu gihugu akaba ari ibyatangajwe n'aba bajura nyuma y'uko bari bamaze gutabwa muri yombi SP Ndayisenga Alexi akaba yihanangirije abantu bose bafite ingeso y'ubujura kubireka kuko inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage ziri maso ngo zibafate anibutsa ko ubujura cyane cyane iyo bacuku iyo bucicyuho ari cyaha yanishwa igifungo kinini muri gereza akaba yasoje ashimira abaturage batanze amakuru abasaba aba batanze amakuru bigatuma aba bajura bafatwa ariko anasaba gukaza ingamba zo kwicungira umutekano bakora amarondo kandi igihe bafasha abajura bagahamagara polisi hakiri kare abajura bafashwe nibyo bafatanywe bakaba barashyikirijwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari burukora kuri sitasiyo ya Ntarabana ngo hakurikizwe amategeko dosiye zabo zikorwe ndetse zishyikirizwe ubushinjacyaha akaba ari ibintu biri kuvugwa mu ntara y'Amajyaruguru Rwanda turebye mu itegeko nomero 68 akarongo kaberamye 2018 ryo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 2018
riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo y'ijana na 66 ivuga ko umuntu wese uhamijwe n'urukiko icyaha cyo kwibahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda imirimo rusange mu gihe cy'amezi 6 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano ni mu gihe mu ngingo ijana na 67 ivuga ko ibi bihano ku cyaha cyo kwiba byikuba kabiri iyo uwibye yakoresheje guca icyuho kurira cyangwa gukoresha igikoresho icyo ari cyo cyose gifungura aho atemerewe kwinjira kwiba byakozwe mu nzu ituwemo cyangwa isanzwe ibamo abantu cyangwa mu nyubako zikikije kwiba byakozwe nijoro kwiba byakozwe n'abantu barenze umwe akaba ari igi icyo gihe uhamijwe icyaha n'urukiko igihano habwa akaba ari igihano kikubye kabiri aho ashobora gukatirwa kuva ku myaka ibiri kugera ku myaka ine ndetse no kuva ku ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda miliyoni ebyiri kugera kuri miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa akaba yahabwa kimwe gusa muri ibyo bihano niyo mpamvu inzego z'umutekano ndetse n'izindi zitandukanye zishishikariza abaturage kwirinda ubujura kuko iyo ubifatiwemo uhanwa n'itegeko ku buryo bukomeye bamwe mu baturage bo mu karere ka Rulindo bakaba baragaragaje amarangamutima yabo nyuma yuko aba bajura batawe buri yombi aho bamwe bashimiye abaturage uyu muturage watanze amakuru akayaha polisi bigatuma abajura batabwa muri yombi uwitwa Loni nirekeraho yagize ati nibyo ko kuri umuturage nge namushimira mbere na mbere kuba yaratanze amakuru kuri polisi bari abajura bagafatwa ni intwari ikomeye cyane rwose ibyo yakoze birakwiye buri muturage akwiye kugira umutima nk'uriya watanze amakuru kuko ubujura buraturembeje rimwe na rimwe hari igihe ugera ku kantu ugasanga abantu baragatwaye ni mu gihe witwa mushinzi imana polikaripo we yagize ati nibyo koko twumvishije ubujura bwabaye bari abagabo nibahamwa n'icyaha bazahariwe n'amategeko kubyihanukiriye maze bibera isomo abandi kuko kwiba nyiri kwibwa arababara cyane ndetse abari n'igihombo yatejwe n'abajura urajya bifatirwamo ajye ahanwa by'intangarugero akaba rero ari ibyatangajwe n'uwitwa mushinzi imana polikaripa akaba umwe mu baturage bo mu karere ka Rulindo wagize icyo avuga nyuma yitabwa muri yombi rya bari abajura uko ari batatu akaba ari abagabo bafashwe bavuye kwiba mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru Rwanda bakaza gufatirwa mu karere ka Rulindo ubwo bari bamaze gutega imodoka aho bavuze ko basanzwe biba mu bice bitandukanye by'igihugu nkuko mwabyumvishe buri muturage akabasabwa gukaza ingamba zo gucunga umutekano harimo gukora amarondo ndetse n'igihe umujura afashwe hagahita hahamagarwa polisi dore ko kwihanira nabyo atari byiza inzego z'ubuyobozi zikaba zishishikariza abaturage ko igihe bafashe umujura bagomba guhita bamushyikiriza inzego z'umutekano ntibihanire kuko nabyo ari icyaha gihanwa n'amategeko buri muntu wese rero akabasabwa kubikurikiza reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho nkwibutse ko tubagezaho amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose ndetse n'andi makuru atandukanye bari gucika kandi ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana vanina.